kirisita kuzwiho abavandimwe muri iyi minsi turimo turazirikana ibara kwa mirongo itandatu na ni ukuvuga iya mbere kuko niyo duheraho ni mu mabaruwa ya mbere ya polo mutagatifu yanditswe muri za mirongo itandatu na mirongo itanu na mirongo itanu na kane nyuma y'izu kirisita ni ibaruwa rero yanditse agira ngo hasubize ibibazo bya bimukoranire uburyo ikora ariko mu by'ukuri ni ibibazo bihora mu matiranire yacu yose kuko n’amatari namaze igihe abafite ibibazo byayo ikibizaza ikivuka zifite ibibazo byazo naho ngaho urabashaka gusubiza ni ukuvuga ngo amasomo mu by'ukuri natwe asa natureba byari bimeze bite rero ikoraniro ry'ikorindi ryari ikoraniro rifite ububyutse cyane rifite ubushyuhe cyane ariko ntabwo abantu bacyo mu bupagani bose bashyushye ariko sinakubeshya amarangamutima ari menshi cyane zamene ingabire zigaragara ari nyinshi cyane za haberiwe ari nyinshi cyane ariko nk'abandi bose bagitangira ari ubushyuhe bujya no guhinduka ariko butagereje ibirenge ku butaka nk'uko bigenda nta ari ikora ink'ihonyine ahantu hose haba igihe cyo gushyuha cyane cyane abagitangira kwemera bagashyuha cyane ukona rwose uvuguta inyabuna ariko burya baba badakomeye ubuvuga ngo aba ari baba badakomeye kubera ko ukwemera kwabo bakukiranga amarangamutima gutari kwabo ukwemera gushyitsi ni nko mu rukundo iyo abantu bakiri muri kudofudure nk'uko uru rukundo rusara rushyuha rumeze gute na gute baba bari kumva ko bakundana kandi koko baba bakundana ubwo ni ko baba babyunga ariko urukundo rutangira iyo umaze kumenya inhenke za mugenzi wawe nawe akamenya izawe kandi mu cyemezo agukomezanya urugendo kabone n'ubwo uri kubona ko hari ibyo ugomba kwihangana n'ibyo nagomba kwihanga n'uko ubito n'uko bigenda rero ya myaka y'ubushyuhe idashobora kurenga ibiri muzabibirebe neza idashobora kurenga ibiri iyo irangiye nibwo umuntu avuga ati hari ubundi bumuhagazehe nk'umukilisitu nibwo n'uburyo akubona ukuntu bamwenyine wamenyereye ubushyuhe gusa avuye hagiye gushaka ubushyuhe ahandi agiye ahandi agiye ahandi akazarinda rwose arenga atazi nyakuri guhura na yeze icyo ari cyo kuko hari urugendo rusaba kugenda umuntu akamura na marangamutima ukagira ubwo usigaye unyura uhagaze mu kwemera uvuga uti icyo nemera ni ikinanagipfira nubwo amarangamutima yaba atariho nubwo bushyuhe bwaba butariho kirisita uri muzima nicyo nemera ikora intibara cy'imikino cy'ubushyuhe kandi birumvikana ikoranabuhanga ikivuka niho bakimararaga ibintu twavuye mu bupagani bagira iki noneho kwaguhinduka kwabo kw'ubushyuhe bakajya banabivangamo nyine kandi birumvikana n'iyo migenzo isa nk’iya gipagani bavuyemo ejo twabonye ukuntu muri bo hari nk'ibintu bizira rwose by'uko hari umuntu wari ufite umugore wa se n'ibindi bijyana na byo noneho uyu munsi hari ikibazo ashoboronye bashaka kutubwira kinatureba cyane kino gihe kubera ko noneho kuko umugambi w'ubukurikisitwari ukugira ngo isi tuyihindure dukoresheje umusemburo w'ivanzire ivanzire yinjira mu mitima y'abantu bose yinjire mu mikorere yinjire mu mvugo yinjire mu buzima bwa buri munsi ku buryo uwo musemburo w'ivanzire ariwo uyungurura n'imibereho y'abantu ukinjiza mu buzima bwa buri bose iyo myumvire y'ivanzire uko niko abantu bizeraga noneho ni nako abantu benshi baba bifuza bati ivanjiri iriho uburyo imeze iramutse igeze mu mitima ya benshi isi yahinduka ikibazo rero ni ukujya kubona ukabona n'abavanga barayemeye batayikurikiza buri gihe noneho hakaba n'abandi bashobora kujya mu byo kurangiza umuhango cyangwa ibyo gushobora kwibera nk'uko abandi bose bibereyeho nibyo rero abapapa batatse ubwiru uno munsi muri ibi isomo ngiye guhanza gusoma kubera ko ni byiza ko twumvaho amagambo ye kugira ngo dushobore kuza kubihuza n'ibihe turimo aho tubona nyine ubwo ubutabera hari aho bugera aho guhinduka ubucamanza bugahinduka uburyamanza kandi nyamara abicaye ku ntebe y'imbere urebe bakubwira ko bose babatijwe niyo kibazo na benshi muri bo ni abakirisitu ariko akaba aribo barya babo muri bo handitseho nyakurindi yuniyambere ku mutwe wa gatandatu tuherwe ku murongo wa kizungu cumi n'umwe aratubwira amagambo akurikira ati igihe umwe muri mwe afite icyapa n'undi atinyuka te kumuregera abadatunganye aho kumuhanisha mu batagatifu cyangwa se ni muzi ko abatagatifujwe aribo bazakira isi urubanza niba rero ariwe muzakira isi urubanza nwanirwa mute ukiyanura ibyoroheje ni ndetse ko n’abamarayika tuzabacira urubanza nkazwe rero ibyo muri iki gihe niba wari ufite imanza z'ubwoko bw'uwo bwoko kuki mutinyuka kuzegurira abo ukiriye utizeye mubuge kuba kosora ariko ntabwo uzisore koko nta muntu n'umwe muri mwe waba usheshe akanguhe ngo acyanure abavandimwe dore umuvandimwe araburana n'umuvandimwe kandi bikabera imbere y'abandi imbere y'abatemera ibyo ibyo ari byo byose muba mwiyandaritse igihe mukurubana mu nkiko kimuti ihanganira kurengana kimuti ihanganira ko babahuguza nyamara nimwe murenganya kandi mugahuguza abandi abo bandi kandi ni abavandimwe banyu mbese ntimuzi ko abadatunganye batazagira uruhare mu ngoma y'imana mwaramenye ni ari abasambanyi ari abasenga ibigirwamana ari indaya ari aba barikirana nyamara bahuje ibitsina ari abakora ingeso mbi bose kimwe n'abajura n'abanyabugugu n'abasinzi n'abasebanya n'abambuzi n'abicanyi abo bose ntibazagira umurage mu ngoma y'ijoro nk'uko uko bamwe muri mwe bari bameze none mwarasukuwe mwaratagatifuye muba intungane rw'izina rya Yezu kirisitu no ku bwaruho w'imana iyo ni ijambo ry'imana dushimiye imana Paul mutatisfe rero ikibazo avuga kirakomeye navuga ko ubu kirisitu butangira gahunda kwari kugira ngo umusemburo w'ivanje iri ushobore gucengera mu mico yose ugende wihindura gahoro gahoro kugeza ubwo nyine ivangiri yinjira mu buzima bw'abantu kuko ujya kwamaze ingoma y'imana ukoresheje ivangiri ntabwo ari ukwigisha ijambo ry'imana gusa ahubwo no guhindura imico mibi y'ubunyamaswa igahinduka imico y'abantu igahinduka imico mizima rero hari ikibazo gikomeye abakirisitu aba niba uyita batagatifu kandi nuko nibyo umunsi ubatizwaho ukanakomezwa winjiye mu batagatifu n'ubuntu bw'imana ufite amatagatifu n'ayo mazi yaguhanaguyeho ibyaha kandi ukajya uhabwa no mu biro nyagasaniye kirisitu mu by'ukuri uri mu batagatifu ahasigaye nahawe ariko icyo imana agomba gukora kugira ngo uwo mutagatifu muri wowe yarakirangije nkur'umutati waba kuri twibutse ati muri abatagatifu hariho ikibazo rero twavuga amakimbirane aho kugira ngo nk'abavandimwe bicare mu muryango wemezo wabo ahubwo bajya kubona ukuntu umuvandimwe arahagurutse agiye kurenga undi mu rukiko kandi we na harimwe abatemewe nk'abatemera harimwe abatemera batazi n'iby'imana birushaho kuba umwako iyo mugiye kuburana mu mazi zo muri iyi si ibihuje ni uko uremera kwanjye nta mukererane umva kubera amateka kiliziya aciyemo kubera ibibazo byose yagiye igira guhera mu ntagiriro kuko yateganyije uburyo bwo gufasha abakene bicisha muri karitasiyo n'ayandi matsinda y'andi dukoreramo intako yandateganyije urukiko rwa kiliziya mbere nange sinabyumva kiliziya niba ikigomba kugira urukiko ikagira n'abacamanza ikagira abashinjacyaha ikagira abagenzacyaha ikagira abakiriya biriya byose kiliziya irabifite niba yanabitangije aho bikomeye ku ngoma z'abanyaromu n'imikorere y'abanyaromu bandika ukikiriza iyo ugomba kugira ibyo byose kandi vanjire ariyo igomba kutuyobora ni byo koko izo mpande nazo zishingiye ku ivangiri ariko ntabwo abantu bo muri iyi si bose bari bahurirwa n'ivangiri natwe tuba twakira kuko nuko niratugoye noneho tekereza rero abandi batayakire cyangwa se bagitangira kwakira ukwemera kiliziya rero yabikoze kugira ngo abana ba kiliziya baguhe mu byaha biremereye abe ariyo ubwayo bakira urubanza ntihavuka n'amahane hagati ya kiliziya n'indi kiliziya muri kiliziya Gatolika ntihaboneke uru kigo gu cyanura abo bantu ntihaboneke umuntu wanahiranye umusasirudotimu episikopiki wabyubaka kilizi igomba kumenya gahunda azajya igafata uwo muntu akaba ariyo mucira urubanza ariko aho ni mu rwego rwo hejuru kizihana cyeranyije uburyo n'uwo muryango remezo ngo havange imwihuhu duhuriye tuhegereza kuganira ku bibazo bihari niba hari n'abafite amakimbirane hakaboneka uburyo bikemurwa hamurikiwe n’ivanjiri mbere yo kugera mu manza polo mutatse ikibazo afite ahangaha ni uko abakurisiye uko ikora bo bagirana ibibazo hagati yabo bakajya kuregera inkiko zo hanze urabona ko hari n'amadini menshi kino gihe akora atyo iyo havutse amakimbirane hagati yabo haba hari umukozi wa minisiteri ujya kubakemura ibibazo cyangwa hari abacamanza bo hanze ujya gukemura ibibazo ukabona akenshi barakemura ibyo batanumva ariko bakabikemura bakabikemura uko babyumva mu by'ukuri abatagatifu bagombye kubyikemurira hagati yabo dore ko ikibazo kivuka nabwira ko gahunda kwa ruguru kugira ngo ibivanje irinjire mu bantu ubu ni umusemburo ku buryo n'ubucamanza bwo muri si worwa n'ivangiri ntihagire umuntu urenganya undi amategeko yose iyo urebye ukuntu yanditse rwose agamije kurengera muntu ariko uko konotera maze uko tubwira muri iri somo muri abo bata hari abarenganya abandi hakaba n'abanyaga iby'abandi hakaba n'abahuguzi by'abandi birushaho kuba umwaka rero iyo wowe uri umucamanza w'umukirisitu abakiriya ukaba ukomezwa ukabatirisha n'abana bawe ukaba warashyingiriye umukiriziya ukaba waza mu misaha ugatanga n'ituru ukagira ute ariko wagera imbere y'imanza ugahinduka umuryamanza hari ibyemezo bigo byagombye kugora burya babifata umuntu w'umucamanza ubaye neza ko umuntu aringana akayibona neza

imbere y'imana biratabaza imbere y'imana biratabaza wa kirisitowa rwandimwe niba ariwe uri umukirisitwa Erega buriya hari ibintu bikomeye iriya ntebe umucamanza yicaraho agacite kato uyu muntu mukatiye gupfa uyu muntu mukatiye gufungwa burundu uyu muntu umukatiye imyaka makumyabiri mirongo itatu mirongo itanu mirongo ingahe uyu muntu e abantu bakajya hariya bagafungwa kubera wowe wenda uzi neza ko hari nk'abari kurengana wumva simbizi ntiz'uburyo ujya hari ugasinzira kandi ukumva ari bizima ejo bundi cyumu ikiganiro ari perezida w'ubufaransa francois Hollande yasohoye igitabo noneho aza hano muri canada gusobanurira igitabo yanditse noneho umunyamakuru amuha ikibazo gikombwira ati nyakubaha perezida ndagira ngo utubwire mu byemezo agomba gufata byose nka perezida icyo ubona cyakugoraga cyane ni ikihe byarantanga igisubizo yatanze ariko bimufasha gutekereza cyane kubera ko icyemezo cyangoraga n'uyu munsi numva mu mutima wanjye hari urubanza numva kinjira twari ugusinya ibaruwa yohereza abana b'abafaransa ku rugamba gusinya ibaruwa ivuga ngo tugiye gutanga izi ntambara mbese ubona ko uvuga ngo nohereza hano abafaransa bagiye kurwana uvuga ati ukaba uzi neza ko muri abo bana ba bafaransa bagiye kurwana harimo abazapfa icyo cyemezo iyo nagomba kugifata byarangoraga cyane kuko ni ikintu gikomeye tumutima ntibanyemeraga ko sinyabaruwa yo kohereza hano abafaransa kujya guta byatumye ntekereza mpande ntago ndavuga njya koko byaha koko birasumbana ari ujya kurwanda ku rugamba n'umwohereje kujya kurwanda agapfirayo ntugu mwicanye n'indi ari ujya ku rugamba akarwanira iyo ngiyo ndetse wenda akanapfirayo wenda nawe akica n'abandi na wa wundi wasinye amabaruwa yo kubohereza ku rugamba aha burya hari resiposabiriti ziremereye hari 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 inzego umuntu aba arimo akaba agomba kuvuga ati roho wimana ntabara twagiye tugira abamira batanga tifu muri kiliziya niyo mpamvu waboko bishoboka nyine icyo rero tumaze kukivaho katujye kuri ibi byaha bindi polo muta dufate ubwira by'abantu badashobora kuzinjira mu ngoma y'ijoro arabivuga n'ubundi agendeye nyine ku biri kwa muri iyo kominote y'ikorere aratubwira ati ntimukishunge ngo mwibeshye ari abasambanyi ari abasenga ibigirwamana ari indaya arabarikirana nyamara bahuje ibitsina n'abandi bitw'abatiganyi ari abakora ingeso mbi zose kimwe n'abajura n’abanyabugugu n'abasinzi n'abasebanya n'abambuzi abo bose ntibazagira umwuga bane mu ngoma y'imana aha ngaha rero twanayivuzeho hari ubusambanyi hari ugusenga ibigirwa hari uburaya ariko naho wibaze urenge ubwo busambanyi bw'ubusambana wenda kubera ko mu mubiri wamushutse ntashobora no kubyicuza bigashya imana ikabibabarira turebe abasenga ibigirwamana amana n'ubuke ko hari n'abemera amadini ya itanu na leta ikemeza ko amadini ya itanu yemewe kugira ngo tujye tureba icyaha turebe n’uburemere bwacyo ariko turebe n'ukuntu bisumbana mu babyemeza urumva amadini yacu itanu abaho ariko naho utekereza leta yiyemeje ko ayo madini nayo yemewe gukorera mu gihugu ubwo bubasha uwo muntu aba yihaye kwimika shitani mu gihugu no mu miryango y'abaturage be bakwimikamo shitan twabahereranarana nyamara bahuje ibitsina ibi by'ubutinganyi iby'ubutinganyi twabongeje ko ari kimwe mu byaha bitabaza imbere y'imana ariko niho abantu bashingiye utegeko mu ibintu biremewe mu gihugu cyacu hari ababikora ubundi mu bahanga bemeza rwose ko abavutse batyo nyine ari zeru zeru kabiri ku ijana ko abandi benshi ari ibikomere by'ibibazo bagiye bacamo abajya bagira amadesepusiyo bagiye bavuka mu miryango y'ababyeyi wenda bahora abarwanda abajya bavuyorwa n'abantu b'aho miryango ba nyarumwe n'abandi runaka zakura cyangwa uriya noneho bikazagira bino bikarangira iyabaye kuriya ubundi rero ibindi bikaba ari puburisite urabizi ko puburisite ikura abantu benshi ikindi kikaba bya bindi abana bose baca muri twese twagiye ducamo hari imyaka ugeramo ukumva udakunze ukuri kubera ku myaka cumi n'imwe wifuza ku myaka cumi n'itanu cumi n'itandatu ukumva udakunze ukuri ukumva hari icyagombye guhinduka muri wowe ukumva wenda ushaka ikintu kindi kirenze icyo ugomba noneho ku bana b'abakobwa yabwiza ko atangira kugenda yiyitaho ku bahungu bo akenshi biguma bityo ariko niyo mpamvu iyo myaka ni igihe cya kirize gisanzwe rero ubeshya abana ngo ubonke uko wiyumva ni ukuri mu by'ukuri uba uri kubashuka abana bagomba gufashwa kugira ngo mubwirutie iyo myaka ni mpamvu uko imera nawe ushobora kuzabihitamo ku bundi buryo noneho ibaze rero nk'umuntu urabona mu mategeko yacu ibyo ngiyo biremewe baravuga ati indahe indaya nyine twese akuza ngo ziriya ni indaya ziriya ni indaya hano ibaze umuntu wubaka inzu y'indaya akayubaka azi neza ko muri iyo nzu hazajya haberamo iki nk'uburayi n'izindi ngeso mbi zose batubwira aha ngaha baratubwira iby'abajura iyo sisiteme ya leta yinurutse nka mafiya y'ubujura yo gusahura yo gutwara ibyabandi yo kugira gute urumva ni ikibazo gikomeye abasinzi abasebanya abambuzi ibi byose umuntu ashobora kugenda abishyira mu rwego rwo hejuru ukagenda uba ugute eee bya bintu nyamara burya none se abasinzi ni bande niba bamwe bakeneye n'ubundi ibibazo byaramurenze byamaze kububana inshuti base bw'ibibazo byambaye byinshi reka ninywere basinde we nibura ko nasinzira afite icyo akora akagera aho aba ubusinzi bwagabanuka nabandi basinze bafite icyo bakora mujye mukurikira neza mureba aryo usanga iwe mu rugo nta mahoro afite ntagahitamo kwishyura mu by'inzoga nyine kugira ngo barebe ko nibura ko yasinzira ibi byose ni ibyiciro bitandukanye batubwira ngabo ntago bateze kuzagira imbere y'imana ntago abitubwira agamije gutera ubwoba aho yaba ntago abitubwira agamije kutubwira ngo nyabune abantu ntibisubireho bave mu biribajye mu byiza bave mu bibajyemo byiza kuko ibyiza birahari kandi imana yacu ikaba ari n'imana nyine y'inkengo ni nayo mpamvu nyine yezu yatoye intumwa intumwaze ivangire tuzirikane uno munsi ni ivangire y'intembe y'itorwa ry'intumwaze nyagasa ni yezu kuri cumi yari ari ukuntu twa gatandatu kuri cumi n'icyenda yezu ngo yari ari ijoro ryose asenga amaze kubona nyine ko iyi ngoma y'imana igomba kuzagera muri isi ariko ko bitoroshye rwarara ijoro ryose asenga noneho avuye gusenga atora za cumi n'ebyiri mu gitondo cya kare namaze kuzitora aramanuka asanga rubanda rubanda rwose rw'igicu rwose bari aho ngaho bakoranye noneho rero atangira kubigisha amaze kubigisha ngo akiza abarwayi benshi nabahazweho na ruhumbi abo bose basubizwa ubuzima abahanzweho na ruhumbi rero ni abagenda tumaze kumva bakora biriya bintu niba ngo nta muntu ushobora gukora abiriya bintu ruhumbi itaramwaritsemo niyo mpamvu nyine ngo tugomba gusabira tugomba gusaba kugira ngo abo bantu bose bahinduke ariko cyane cyane ahinduke abatuma atuma bibaho nabahanzweho na ruhumbi bo bose bagasubizwa ubuzima uhanzwe nawe mbi n'ufata ikintu kiba kacyita ikizi kiza kacyita ikibi byari umuco w'abantu umuco w'inyamaswa akawuhindura umuco w'abantu ibyara amahano akabyumva nk'aho ari ukuri burya abo bose bahanzweho iki na roho mbi ikintu mpamvu azatoroye rero ni ukugira ngo iyo nkuru nziza y'imana kuko ndi kubikora hano ariko na zo abo bantu bose bokamwe n'ibyo byaha n'izo ngeso mbi n'ibindi byose rero ntibamara guhinduka noneho nabo bajye kuba bakwambaza impuru nziza noneho yaba ubwaba ubutabera twavuga bwo muri iyi si buhindukiye ubutabera bubewe n’ivanjiri aho ari nta muntu n'umwe urengana ahubwo abantu buri wese ahabwa icyo agomba kubona cyane cyane ubu butabera ubagamira kuri wa bandi baciye bugufi tubisaba imana rero kandi twishimire kubera ko igomba guhora iduhugura maze uyu munsi dusabire cyane cyane nk'abantu bitwa abacamanza b'abakirisitu ngo barusheho ko kuba abantu bazima ushobora byose nabaho umugisha wo izina ry'imana ndetse n'amwana ari umutagatifu